Ego ko mama. Mama watetse aho guhekenya. Mama urimo uhekenya imyumbati. Ariko ubukobwa bw'iki gihe bwabaye gute? Fatwa nguhe. Ehe, ni kibisi kitanera inzoka. Ngo akabwerabwera nicyo kazi. Inzoka nzima mbisa nigendere. Reka njye gutereta we, reka njye gutereta. Mwiriweho? Yego. Yewe ko mutazi. Mwiriwe se ko mbasuhuza mwabana? Oya, ntabwo ari ngombwa. Mutambuke mwicare. Sawa, murakoze. Nose ko hari igikatsi nkuzanire? Nzanira, zana. Hari na voka wayibazanira? Zana nta kibazo. Ongera. Mwakire. Murakoze. Biraryoshye kabisa. Ese igikatsi cyanyu ko kimeze neza? Uyu muntu bahaye igikatsi na voka we, kanjye kureba we. Agiye gutorotora. None papa ari bunyice. Ayiwe uyu musore koko yandira mu nzu we. Sinzongera kurya amavoka n'amafi we. We iki cyana cyariye ibikira? Cyariye ibikatsi na voka. Mbega icyaka we. Singira rwose ngeze mu nzu. Papa bite? Bite se bite byawe? N'ibiki byiri? Se n'ibitenge ko kiri kwituma nk'agace kararira. None se cya gikatsi cyari ariko haje umushyitsi ndakimwihera. Ntabwo Nabuze ibyo byumvikana. mwakiza nicyo namwakira. Avoka n'igikatsi byose byari bihari, si byumvikana we. Ntabwo mbyumva. Yego, ku ibyo nabonye uyu munsi. Reka mujyane kwa muganga. Kunzi mudukurikiye mudushyigikire. Turabakunda.